Ni gute wanga umuntu? Umuntu mwangira iki? Gufana no kwangana biratandukanye. Ntabwo dukundane, ntabwo nitugera mu gufana. Iyo uti: "Njyewe nkunda ibi, mfana ibi, sinkunda ibi, simfana n'ibi ngibi." Hano ngo twanga, ngo twanga, twanga. Ntimukangane, ntimukangane. Ahangaha niho hava bya bindi ngo urabona ngo APR ngo yatuguze, ngo Rayon Sports ngo gute se? Bari kumva indirimbo ya Polisi, Polisi ivuga ngo yanga runaka. AS Kigali, mwari kumva indirimbo yayo? None se mwebwe, twebwe nk'abafana, nk'abantu dukunda APR, namwe nk'abafana ba Rayon Sports, nk'abantu mukunda Rayon Sports, urwo rukundo mwari? Njye ntabwo mbyumva. Njye nasanze umugabo ari gukubita umugore we ngo APR ngo yabaguze. Umugore nawe ngo ngewe bariyesurana. Ariko ntumvise ari byo. Muze turabona urukundo. Ibyo guterana amabuye, oya. Ibyo gukubita arbitre, oya. Mvuze arbitre, nawe reka mugaruke. Mwagiye mujya gusifura, mugasifura ibintu bizima, mugasifura muzi ko isi yose ishobora kukubona. Nibura ukazajya gusifura mu gikombe cya Afurika, igikombe cya CECAFA, ukazajya mu gusifura mu gikombe cy'isi yose, nawe bakaba bakwiyambaza. Mukagendera ku kuri, basifuzi. Ibyo namwe ntabwo ari byo. Abayobozi rero, abayobozi ba FERWAFA, abayobozi ba Minisiteri ya Siporo, namwe ni ukuri kw'Imana, nimushyiremo ibintu byitwa ngo tugiye guhana, kandi muhane by'intangarugero, aho kugira ngo bajye bahora bavuga ngo APR yaguze, twaguze nde. Gusa ngaruke ku kibazo cya FERWAFA n'ikibazo cya minisiteri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora avuga ngo iyi mikino, football, ijye mu kuri. Nimushyire mu kuri. Abanyamafuti mujye mubahana, abakoze neza mubashimire, hanyuma abafana natwe twishime. Murakoze.